Yezu we. Alo chérie. Sha ubwo ntumbare rero ugu munsi nimunateka mujye mwenyine je nagiye ahantu. Ndi kwa Kazungu kandi ndi kubona yiriwe y'ukuntu ubwo imibare zanje ndazibarira. Sawa sawa naho ku kagoro ubwo turongera kubonana. N'amavuta ntakoze. Komeze mugerageze murebe ntaco mwiranje. Ubundi aho ngaho nzahatera ikidodoki nacyo caje kirasayidera abantu. Aho za turi kumwe nkomeze nshakisha ubwo naha kumugoroba ni turacunga ngo n'ifunguro rya kumugoroba kabisa. Wari ukireba iby'imyuzure ngo ubwo mwuzure rero rwaraje gujanira abantu bose icyarimwe urakukumba gumaraho noneho ngo n'abari baranangiye imitima zabo bose ngo bahita bapfa. Icyo gihe Imana yavuga ngo isi mbaye nk'uyogeje, ariko ngo ku iherezo ngo nayo yararebye ibintu ikoze iravuga ndayamutse iricuza iravuga kubera iki koko aba bantu barembeye guca ibwira nore mugabo ngo kuva ngo isi ibaye ngo nubwo bwa nyuma n'ubwa mbere ngo abantu mbicishije amazi. Ubu twe rero urwo dutegereje ni rwa nari kukubwira hepfo rw'umuriro, ibyo nibyo dutegereje. Naho ubundi buriya mukororombya ubonaga mu kirere gusobanuye ngo ntawe nzongera kurimbuza abantu amazi. Ubu nubwo imyuzure zaba gute ntari izo kumaraho abantu, wenda zaza byibuze zikaza nk'ibisanzwe nk'ibindi biza byose, ariko ntari zaba ari imyuzure zo kuvuga ngo ni isi ngirimbutse. Nibyo kabisa no muri make nuko ngo nakubwira. Mbese imyuzure wabuze uko wavuze ko wabuze uko uza kurya kwa Kazungu. Ariko se koko nakubyimbye abantu wa nkubwira ibya Efuta nkubwira n'iby'abahungu be ubu koko ni ibiki ntakuganirije ibyo byinda byaba bijemo gute koko? Igoma. Ni amarorerwa. Watoboye reka ngutambaze. Kandi yavuye Igoma. Izaturutse Igoma nizo bita injayi. Nizo bita injayi. Injayi. Rurasa ku mutima sinyangira iyo mihari bukompoza imironko byo mbikora nka devoir bikorwa by'ubutwari nge na pepe y'ubugwari nkora ibitendo kwajusha kunyitemarisha ku bana bato vaze zo zirura nk'umushari naho abaciye akenge zikaryoha nk'isukari bakoma kuma wayiza nk'uturutse igishari abishari mbazirika mbazitura igishari Imana nyiha ibyayo nka na pesa kayizari bashikamye birenze nk'iby'umwami Daniyeli nikaraga imihanda kenshi mpigira umuryango babaye uwayibiyobo nkabereka umuryango badusebye tubahabye twiyambuye ubugwari kuko ushaka umudende ntaje inyuma ku rugamba. Ahubwo ndi kwifuza kugira ngo noneho mpite mwubwira noneho n'ibya Yosefu muri rusange nibyo mivimuzi ndi guhamiriza mikore ukuntu mwamikazi yageze akamwifuza. Niba nabikubarira wambwira nta kibazo. Mbese ubwo sinkwiyumvishe kuri telefone uri guhamagara wari umuhamagara ngo abone abantu bateka ntibagusigire ngo ufite aho uza kurya. Koko ari njyewe se? Iyi mizigo yacu yo gupeswa ni hatari, ducanga uko turotse tunafite na morali, ikibuga nifanikiragwije ku mihari, amakata ndayazireka mbanze shaka imari, bitera ubwo bisoni gukomagira ingagari, ifite miliyari wowe nta nagasambari, rimwe natwe tuzaka tunajabu kwibikari, kubona hiti wacu birasaba amadolari, zakora mpaka mfuye ngemere nkabwe na kweri, katono katono sonza nagenda ngwizarare, gake gake tsaperisi uva mu muraperi, kebera ubushomeri cyo va mu busongarere, sinjuguza akacyana ubeho nka miliyoneri, abanyima amapeki nkwiye kenshi ndabaneka, bapanga nkora nse ngubwa ibibi bikabapfana, simbanga ndabakunda kuko nge mbarusha Imana, bampa kuraje nyinshi ndi no mu bushabitsi, gutsinda kwanjye nzi neza ko ari amarira yabo, bagigiye mu kushi kandi bafite amakeshi, bashyizwe kuri benji bagahemukiye benji, Omari jya ubasabira igihe urimo gusari, muri shapeli nanjye bikora mvuga rozari. Barabure bro, barabure batemo, mutemu mumeri man. Je. Only really laugh make a series. Look so far away byera byose samata. Open minded ushishoza inyamaswa idakengeshwe n'umututizi. I know that kuko abyumvise kenshi. Bale not enough, let me give you proof. Show them truth ku byo mbabwira. Nibwibura ubwa utazisararanga ngo wisame wasandaye. Utazakoza agati munozo ukibyarekishe mu rutoki rubanda bakakota. Nasani bayibunyokoro muherekwa na nyoko. Nuko maga mu nkoko nibakome wakomanya nibakoteshe. Je. Mushonesha umumeri ma, mushonesha mabona atari gutakara. Mutemo mani, mutemo mweri, urabyumva ute se? Kwanza ubundi kubera nibyo haguruka ngiye gusenga. Kuki? Haguruka ngiye gusenga. Tangira zari byo kubwa Yuda, ibyo kubwa Yozefu abo. Haguruka, haguruka ntabwo ngusiga aha ngaha. Koko. Mukozi w'Imana. Havuze ko ari inzara yatuma kuvuga biriya bintu uri kuvuga urabizi. Nabimenya se. Byibwa nayobewe by'imyuzure. Haguruka ngende uri kunyereza kundi kujya gusenga. Ntabwo nshaka kugusiga aha ngaha. Uri kunyirukana mu rugo? Yewe genda mvira mu rugo. Ngende ntayo. Ntabwo ngusiga mu rugo iwanjye. Haguruka ndi kujya gusenga uri kunyereza. Nta bushuti ngirana nawe. Ntaho tuziranye nawe. Haguruka rero genda. Uri kunyirukana bo. Genda njye gusenga. Reka n'ubutumwa bwiza nari ndi kukubwira. Oya haguruka genda rwose ntaho nziranye nawe ngiye gusenga. Uri pasitoro se? Uranyirukanye. Uri pasitoro genda genda genda. Genda genda mvira mu rugo. Ihute. Koko. Sinzongera no kukubona aha ngaha. Ye. Ihute. Ya inzara yenda kuzaguta ku gasi ngo imyuzure. Imyuzure urayizi. Genda uzajye kwigisha abandi. Iryo jambo ryawe ntaryo nkeneye. Ihute. Kwemeje ko. Byagenze bite? Mwiriwe. Nje kureba za mafaranga mwana. Ngo make? Uje kureba make? Kwa dufaranga. Wowe uraza imbere ya basista banjye ngo ushaka amafaranga. Ko nagaguhaye. Inkende ebyiri nizo waza uri gusakuriza imbere ya basista shumi. Akoze none ko nagaguhaye nkagaguha ku neza kubera igiho nagakwishuza nkabona urarakaye. Utsebye imbere ya basista wowe. Ninde se usebeje undi kukwishuza ni igisebo? Ndabizi ko nyafite ariko nta nayo nzaguha. Kuki? Kwanza ugende ujye kugura ikibanza kuri Nyabarongo. Ni gute nahuje n'ineka nkawe kweri? Nta rusoni man imbere ya Meri. Asundi bro. Shumi umva nkurabure ngo ni gato. Umva nkurabure ngewe. N'undi munsi. Nge man. Nta rusoni man, inyede ebyiri man. Ase bro ujya kwiteza no banika reba ukuntu yambaye. Man kama nayo nyizi. Man je bure. Asi ubundi man. Nayo yamaye kwanza nayo yamaye. Nayo wamaye. Wayamaye ryari? Nabaye bagabo bari. Man ibabisi nyiyi man uko mubizi nashininga n'umuntu. This is a fucking shit man. Fucking motherfucker. Go away motherfucker. Go nkubure hano. Bro si ikinyarwanda bari kukurabura se? Ntabwo ari ikinyarwanda ndi kuvuga ntabwo uri kunyumva. Amafaranga ganje mwamuye mubyeyi koko wamubwira akameneza amafaranga ganje. Umubyeyi ugiye kuneza umukecuru hano nicyo kikuzana. Nkubure shumi nkubure ntuzongere no kugera hano kwanza. Guturuka uyu munsi nkubure. Yishimye kikaba nayo nkawe nta kintu Yo igihungu. Halo. Aho se sha waje ugafata ibintu byawe. Nyarutsa rwose nyarutsa. Ndaje ntabwo ndaje mbikurikirane man. Sawa sawa. Imana reka nkurikirane diro hariya ndaje mu kanya man. Ndabatama akantu goroba wakintu. Bikurikirane fresh nyine. Se nwagiye he man yacu. Mubyeyi mwiriwe. Meze neza. Krypton yabarimo. Nawe se niwe ushaka. Nje kureba umusore wa hano witwa Krypton. Wa mupolisi. Ubundi mwaramubuze ngo basi muzamunjyanire. Ndeba ubuzima abamo, ndeba imibereho afite. Uriya mwana naramusengeye, uriya mwana namujyanye mu rusengero. Uriya mwana yagiye muri korali araririmba ntako ntagize ariko yarananiye mwambare mukamujyana basi nimba hari ahantu mugira hagorora umwana mwamunjyaniye ko mureba nkumva agahinda karanyishe ndamureba nkumva ngiye nko gupfa mwambabariye ko ndabinginze mumbabarire wenda mugira ahantu mumujyana umugorore basi muzamungarurire ari umwana nifuzaga sibyo none ubu yabarihe dore nabo barananiye bose ngiye kuzicwa n'agahinda nabo barakunaniye ntubareba se nabo bameze nka Krypton reba byonyine ukuntu baba bambaye reba ukuntu baba bameze mama ntabwo turi mu rugo nabo imico yabo ni nk'iya Krypton babyemera se ariko bose ni kimwe abangaba bihorere ababihoreye nabo igihe cyabo kizagerwaho ariko ikintu cya mbere nshaka ni uwo musore Krypton mumbabare n'ukuri mu mutware pe mumujyane mumugorore nimba bishoboka mumushyire no mu gipolisi cyangwa no mu gisirikare wenda azahindukire kuko ngewe numva ngiye nko gupfa nishwe n'agahinda ke none se ko nakubaje ngo Krypton yari hano mbashe gukemura ibyo bibazo ari he umuntu we naracanganyikiwe umwana aransajije neza nsigaye ubwenge bwanjye butakiba ku murongo kubera turingira ngo muranabisikanye ge ni kuba ko yamaze gusohoka haragiye sinzi ariko nibwo akigenda wamufata wakihuta ukamufata mama humura ikibazo cyawe ndaza kugikemura urakoze rwose mbabarire nzumve mwamufashe mwamujyanye ahantu kumugorora rwose wabajyana mwese mugiye kuzamuramutara ubu yiba babatwaraga mwese n'ubu nkagira amahirwe bakaza bagasanga ibintu mwari murimo gukora twaruzicuza wowe bizababaza si umuhungu wawe nakwicuza kuko ubu nibwo ndimo kwicuza mbareba mwangirika ariko se kamubaze meya. Ubu ibi byose uvuze hano hanze ni igiki cyari gikenewe? Ngo nanga ngo barakunaniye abakecuru kigere ntabwo muzi gusirimuka. Ni murebe. Twambaye ni ugusirimuka naburara buri. Noneho turi no mu rugo. Ubu se Komere. Namahoro. Namahoro. Twavugana mugabo. Twavugana? Nta kibazo wambwira niba ewe urukundeba. Mo kukubona. Kanyitegereza. Nakwitegereje ariko ngaho rero. No navuga waranyitegereza imbabazi ziramusaga. Ati genda ubeho baho baho kabisa. Ubwo ngo nanjye ndakubonye mpita mbona ufite n'umutima gw'impuhwe, umutima gw'imbabazi, umutima gwo kugwa neza. Ye mugabo mbabarira umfashe ngo ni ukwitegereza umpakaze. Ariko se umuntu muhe noneho nawe ushaka mbabarira umpakaze. Akazi se urabizi uko mfite akazi? Oya, ukuntu uri kugaragara n'ukuntu uri gusa reka biranagaragara nta ukuvuga ngo umuntu yaje gushakira ahandi hose ari kubirebera inyuma guca wewe guca ubajije ufite akazi byanze bikunda. Bahora akazi n'ukuri kw'Imana. Wayobye rero nta kazi mfite. Oya ntari ibyo wankora waba umeze nkanje ahubwo wasanga wundi nge ndi hasi kukurusha koko. Wenda nuko ntahita mbigusobanura ngo mbirambure mu buryo burambuye. Maze iminsi zigera kuri 24. Iminsi zigera kuri 24. Njye ubwanje nta kintu na kimwe ndi gushira mu nda usibye ibiryo bya saa sita na ku mugoroba gusa. Kumva imibereho zanje ukuntu zangiritse. Nabuze amafaranga burundu si na bura binabaye. Oya se oya. Naco nagukinga cyangwa nyiguhije nabuze amafaranga burundu. Wa mugabo wambabara ukamfasha ukamakaza. Mfasha ungwaneho n'ukuri kw'Imana. Iminsi ingahe 20? Nine. Nine? Zose zarashize nta ari uko nguko. Oya ariko nese amazina yitwa nde? Mbo, nje ndi Tsabe. Tsabe? Buse sha wabasha iki sha? Urumva umuntu hari ahantu yakujyana. Akazi kose wama nakemera ko je nkora akazi kose kabagabo. Yaho shani nawe wiba muri zikaritse bavuga. Koko Kristo. Yaho wiba sha? Iki? Buse wiba kuntu ngo akazi kose agakora. Kwibaza ni kuba ngo nabuze iki? Nako ariko nabyo nabitekerezaga ninkomeza kuba guca nzageraho nibe n'ukuri kw'Imana. Ngo nanze njaho nkubesha ngo nimanganye. Ngo ndakwinginze n'ukuri no mu patro ihangano makazi n'ukuri kw'Imana. Ni nakwaje ngo nakaye kazi wabasha. Mu ibi by'abakarani mbibagamo. None se kubibamo kogosha mbibagamo ibi no muri banki nakoramo. Muri banki usaba gucyo sha. Bitende. Gukora baryarasha. Kumana Yesu ijuru sinogaga buri munsi mu kwa mbere naho nakarabye mu. Oya, kwa mbere no mu kwa kabiri. Muri kura kuzaza nzoga. Ya inzara zo ntazajya zica wagira ngo nizutubuza amazu y'abandi. Uzotobora amazu ya karitsi so wayamaze. Ukunenga cyane wa mugabo wa mpakaza aho kugira ngo uburanjora joba. Aho nakujyana hano ngo banakwemera iki. Ndabibonye. Gwiki. Aho nakujyana umeze gucyo usa gucya. Sasa rero reka mubwire. Muhungu ni n'umusore ni n'umugabo simbizi. Duhe gucya nigendera n'ubu ahubwo nanjye amasaha namfashe nuko umuhagaritse ndi mu kwigendera. Ariko nanjye rero ndi mubiswa. Uraka. Nanjye ndi nkubiswa hagashwa. Urumva nubwo mbona gucya niyambare yo gucya. Mbona gucya ndi muri patoro nako. Yega babyanze wakintu. Nta kintu ndiho. Umuntu umeze nkaho ubona wo kuvuga ngo warakubiswe mwa. Narakubiswe neza no nanjye burandura angeza. Unanyi niyo mpamvu mvuye mu rwakirika nongera kugaruka yajyama. Wakubitwe waba nkanje ufite imibyiri byimba. Uziburi inkoni aho zingeze wambaye urukangwa nuko ndi umwana w'Imana ko nanje ndi umuntu nk'abandi ni ukuri kw'Imana nyenye kubura akazi. Ushimishijwe no guhura n'umusore ungana nanje ndi kwiba. Mumbwire niba aribyo mushaka maze ngatobora. Ntabwo nta nubwo nagashatse umusore nkawe ungana gutya bigango kuko urimo kwiba nta nubwo nanabishaka. Gusa nanjye wenda twafatanya nkagushakira akazi ariko ngiye ntako mfite naguha. Sibyo ariko nagerageza nkashaka mu basore bagenzi banjye n'abandi bavandimwe. Reka nze nkwereke iyo karava. Reba hano aho wari uri gukora jayo ubabwire ko utagishoboye gukora ubabwire ko wabonye undi mukozi wo kugusimbura. Njye nawe uranyirukanye ngewe ngo uze kugakora. Uzi ubwenge wowe. Ngende nirukanisha nonge nzabahone. Umwe muri kubona namuheneye koko. Uranange nzabahone. Urajyaye nyine ukureba inama. Kwitangira abantu birahabaga umuntu akavuga ngo nje mu cyimbo cyawe nawe uje mu cyimbo cyawe. Kuyo nifata nimve mu kazi nta kibazo mfite ngo torongera ugenda ushakisha imipango bya ruguru nuko hari umuntu nakuburinze. Njye ngende mve mu kazi kanjye ayakuza ubwenge. Mwabaye mute. Zamuka ugenda dore zamuka ruguru urebe niba hari aho ubona uzaza ukora uburinzi cyangwa unakubura. Nakubomora naguturitse urebye nabi. Hasi nagukoreye iki? Wankoreye kiriya amafaranga ganjye waretse umuntu akitambukira. Uja he? Icara hasi. Icara hasi. Icara hasi wa mupinga. Reka twumvikane pasi, reka twumvikane. Ndakubaza. Reka twumvikane. Bane n'abantu bari kumvikana. Okabyara mbabarira. Isheni urayizi mwana wambabariye mwana. Ndakubwiye ngo ziba. Wambabariye mwana wa mama wambabariye. Ana wanyu. Indeta ziri kunyirukankaho mwana. Mbabarira. Wenda wari uri kunyambura amafaranga ndayakwishura basi ndayakwishura basi. Nushaka ntuganyishura. Ndayagukubira kabiri mwana. Wumva ushaka no kunkubira. Isheni nzabibabarira. Mwana wa mama uranapfuka. Ndakubwiye ngo icara hasi. Ndakubwiye ngo icara hasi. Nzabi wambabariye. Icara hasi. Urambiriza n'amaguru gakorera vuba. Rambiriza. Basi ndarambiriza ariko mbabarire, ariko mbabarire. Turumvikana mbabarire. Bandi n'abandi bari kumvikana. Nzabi mungure ziragorana kuzijya mwana. Zira mungu nukunyambura amafaranga ndagukubira. Wakuba utakuba nje ndagushikiye. Reka twumvikane. Ndakubwiye ngo ndagushikiye. Basi reka twumvikane. Bandi n'abandi barumvikana. Wambabarira mwana. Wambabarira. Ariko uziko idosiye ndi ari yinjiga mwana wambabarira. Amafaranga ntabwo ikibazo ari amafaranga. Rero reka nkubwire nanakwerurire. Buriya wari ukunyambura uzinywe nsabi baramwamburaga ugafata amafaranga ge ni makeya uko ushaka uragatwara uko ushaka ariko njyewe nkubwira ngo mbaga mfite bamaneko mu gihugu hose. Ntabwo ikibazo ari amafaranga ndagagwa. Abapolisi bari kunyirukankana bageze hano. Mfite bamaneko mu gihugu hose. Nsabi ko nkubaha. Aho watambuka hose babaga bari kukureba guca. None se bata amafaranga nsabe amafaranga nsabe. Ku buryo wanteza abantu nsabi koko. Ko naje kukureba ukambwira ngo nta mafaranga nje uzampa. Biriya byari itabi mwana wa mama, byari itabi kandi urabizi nawe. Byari itabi ubu rirashize rirakamutse. Hano rero akantu ngiye kugukorera. Ngiye kugufata ngo ukamure nkumutse nane nkarange. Wenda ariko mbabarira. Wenda none wumva n'amagufa. Nsabi koko wambabarira mwana. Ngumva man, ngo nje nguru kubona ngo man ngo man. Basi naciye bugufi nsabi mbabarira. Oya oya rwose uri nyiri cyubahiro uri na patoro uri na mwiza uri na mwiza pe uranaye ngo itabi uburira kamye rirashize. Rirashize wivuga itabi ariko vuga ikindi ariko ntabwo ari nsabi mbabarira. Mbabarira turahangana nta urancikira amafaranga yo ntayo mfite ariko mbabariye ukampisha ijya none naza yagushakira no mu rusengero twazajyayo basi ariko ukampisha ijya none nkabona ndokotse ijya none. Rusengero ujanayo nane nanje kwenda yiki. Oya nasaba Imana imbabazi nawe wenda nawe wagusa. Ibi bintu mubaga mu byo kunywa amatabi koko. Mukuru umusore muzima ufite utubaraga wirirwa urwangana n'amadeni g'abantu kuri guru kunywa amatabi uri gusuzuguza nyoko ibyo bintu ni ibiki koko tubwizanye ukuri ni ibiki ubu bwo mbivuyeho hwera gusa nagushikiye rero kandi n'ibintu byarangiye nsabe wambabara bari bari kukwiruka nawe nakomeza no kwirusha no kuja kurwana n'abakozi banjye ariko twakumvikana mwakumvikana weho na nsabe nese nkubwiye ko nayaguha basi nkubwiye ko nagamuha nta n'amafaranga none ngishaka nese ushaka iki basi ngo nyikore mbwira icyo ushaka nimba ushaka nanjye amahano hasi mbwira mbere mwigiraga abantu baremeye mukigira abantu bakigira ariko ubu ndoroshe ukigira ibiro ubu noroshe ubu noroshe nese naciye bugufi sinakuba nabamenyeshe ko munazagenda muri kubitangaza igihugu cyose mungana nk'upapuro muroroshe cyane nta bukomere bwanyu mwemwe muri mwe nta n'umwe wandenza n'amaguru no kugira ngo rwose mubyemere ariko koko wibagiwe ukuntu twabanye mu bwana wambabarira ko aba bari kubashikira ni abakozi banje guca barankorera ni bande bakozi bawe ni bande bakozi bawe telefone turi abakozi bawe ni abahe abakozi bawe ni abahe si bityo none imisozi unyirukanyije nakubajije wowe abakozi bawe ni abahe twabanye ukoraga mu murimo w'ibihwagari mu kire Gisenyi aho mwakoraga mu bihwagari hanyuma niho bicaje uyu nguyu ahangaha wowe imisozi unyirukansa gusaba imbabazi ziki gusaba imbabazi ubwo ngo abakozi nakubwiye ko ngenda gusaba ibyo biceceke byaba biragirwaho mbanze ndyamwe niho subiza ibibazo ndimo ndakubaza ngiye nkorana nawe ku buryo uzu ukitakaza ngiye nkorana nawe usigaye wariyitira inzego rero kutavuga ari ntabwo ariwe ndimo ndabaza ndi kuvuga hanyuma ibihwagari n'aha ngaha bihuriranye ibihwagari ntabwo bakozi nari ndi kumubwira bakoraga mu murongo w'ibihwagari umunsi umwe twigeze kwirukankana igisambo turagishikira rero ubona ibintu izo nkuru ndi kumutekereza nkamubwira ngo abakozi twafashe igisambo turakirukankana cyane baraduhemba n'uwo mupadiri wacu wo mu bihwagari aravuga ati abantu bari bari mu bihwagari nibo bamfatiye umuntu akaba ari bo mpemba kuri ako gakuru nuko nari ndi kumubarira kugira ngo bijane ubundi ni ibyo by'ibihwagari nta kindi kintu kabisa cyangwa sha mwese murafatanyije mu by'ibiki ubu nimufatanyije mu by'ibiki nje ubu ntabwo mufatanyije sha pato ntabwo musangira ntabwo muzi rwose ntabwo musangira ayiga mana ngo ntawe nzi sha rwose afande arabesha ntabwo muzi rwose ubu wowe ntabwo musangira reka pato ahubwo nakugezaho n'ikirego cyanjye cyari cyaramaze imyaka myinshi cyane kidakemuka ibi bintu bikaja ku murongo hanyuma niba mudakorana wowe wanyirukangaga inyuma uyu wowe andimo amafaranga yaranganye ngo ntabazamo ngo amafaranga yanjye narenaga mwijuje ndabona wa mugabo kuneza ubwo rero njye nabonye bari kumwirukaho navuga inireka nanjye none barizemo amafaranga kanjye nawe uze dufatanye akazi hanyuma uti abakozi banjye umpembye kangahe karancitse umpembye kangahe wowe mwirwa munyirukansa imisozi hejuru y'amafuti yanyu ntabwo ushobora kugabanya itabi wowe afande rwose narivuyeho rwose nabaye ndi no muri korari ubu nabaye umukirisitu rwose ubu ndi umukirisitu hanyuma nyoko yambwiye guki mama ntiwame mama buriya mama yuko usigaye unywesha itabi bashiki bawe oya rwose afande bo koko si ba mama pasiteri ntabwo mama yakubwiye ni ukuri rwose afande ibyo bintu bihagaze iki nacyo gusa niko niwo mucururiza oya hanyuma mufata amafaranga yawe ayo mafaranga yavuye amafaranga nayo naramugujije ni amafaranga kuvuga ngo ni umuvandimwe ngo yari afite ibibazo ngo ari kwirwanaho ndavuga ni umuvandimwe ngo yaba ari kwirwanaho none ukavuga ngo ntawe uramuguza amafaranga ndavuga reka ngamuhereze kugamwaka rero nibwo yambwiye ngo ntawe yapfa kugamereza arabihakana cyangwa se wari urimo uramuherezaho ibishoro koko murabizi mwese muri ibisambo kimwe munamwisangira amata Savanege ntabwo ndi igisambo rwose nanjye wo kwisabato ku isabato asese bagirike mugiye kumfasha n'ikimwe cyonyine mumfatira no mu ijosi. Mufata hano mu ijosi mukomeze. Ndikubwira wowe. Tira vuba ningo. Mufata. Nawe mufate hariya. Muhaguruke. Ihagira ucika undi. Fane ntabwo arancika. Ntabwo arancika. Ngana ninjye wamugujije. Wamugujije araza kukwishyura nyine. Tugende. Muhaguruke mugere. Haragira ucika undi. We, gera kuri. Haguruka. Haguruka. Haguruka ntabwo arancika. Unyura hano. Haragira ucika undi. We, mugere kuri. Waza tukagenda. Tumuhagarare tugende. Ko pantaro uyu niwe mupfunje ndi muzima. Nje ntabwo ndi igisambo rwose. Ntimugire kugenda munsi. Nawe uri gusuzumira no kunyambara ubu waje kwiba wambaye kositimu. Nje ntabwo ndi igisambo. Utaba igisambo. Mugende munsi.